abahinzi n'aborozi bakangurirwa kwitabira ubwishingizi bw'amatungo ndetse n'ubw'ibihingwa. Gusa bamwe bashinza kompanyi z'ubwishingizi baba barakoranye nazo kutubahiriza ibyo baba baravuganye. Urugero ni abahinzi bagera kuri 20 bo mu karere ka Rulindo mu murenge wa Base bibumbiye hamwe hanyuma batanga ubwishingizi bw'ibigori byabo, ariko ngo nyuma y'uko ibiza bibacyuye amara masa, ibyo babwiwe bagombaga kwishyurwa bitandukanye n'ibyo babwirwaga bajya gutanga ubwishingizi. Uyu ni umwe muri bo wavuganye na Radio Disi ndetse na TV10. Urugero harantu twahinze ku buso bungana na hegitari igihingwa cy'ibigori muri iki gihembwe gishize, twari twabihinze mu kwa gatanu. Tuza gutenguha n'ikirere, imihindagurikire y'ikirere biza guhura n'izuba ryinshi birabyangiza. Twari twabyishinganishije baza kutwemerera ko ku buso bungana hegitari bahishinganisha amafaranga angana n'ibihumbi 26. Ubwo umusaruro waba utabonetse neza ku gipimo cyateganijwe, batwemerera ko bazaduha nk'ibihumbi 100 biramutse bihuye n'ikibazo. Aho rero ibiza bigendanye n'ikirere byadutengusha ibigori byacu birapfa, ubu hagati y'ibihumbi 200 n'imigereka niyo batwemereye ko bashobora kutugoboka, kuko ngo umusaruro wacu basanze warangiritse cyane bikomeye. Ariko turebye ku masezerano twari twaganiriyeho bakiza kutwaka ayo twabishinganishijeho, bari batwemereye ko bashobora kugera nko mu 200, ariko nabyo twumvise 100 atazagerayo ngo bashobora kuduha 200, nayo ntiturayabona, nta cyizere dufite ko bishoboka. Si abo bahinzi bo kuri Base gusa, kuko hari n'abahinzi bo mu karere ka Muhanga bigeze kubwira Radio Disi na TV10 ikibazo cyo kuba bakatwa amafaranga y'ubwishingizi, ariko bagatahira gukatwa gusa igihe bahombye ntibagire icyo bahabwa. Mbere nezaga mu biro 350, ariko ubunejejemo ibiri ijana byonyine. None se niba umunyamuryango yezaga ibiro 200 birenga akaba apakije ibiro 60 nabingahe, bigaragare yuko kandi warabagaye nk'abandi, bigaragare yuko iki kiza kiba kitarakugezeho. Ku ruhande rw'abahinzi bafite icyo bifuza. Ubwo hagati aho rero twasabiraga abahinzi rusange atari kuba umuhinzi umwe babiri, ko imyaka yose iramutse ishizwe mu bwishingizi hatitawe ngo byagenze nabi cyangwa byagenze neza, ibyo twasezeraniye kuri tere byagashizwe mu bikorwa. Twagerageje kuvugisha kompanyi y'ubwishingizi ivugwa muri iki kibazo, ariko ntibyadukundira. Joseph Museruka, umuyobozi wa gahunda y'ubwishingizi bw'ibihingwa n'amatungo muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi, yabwiye umunyamakuru wa Radio TV10 ko nta kuryamirwa kubaho muri buri ruhande, kuko iyo hagiye kurebwa ingano y'ibyangiritse hagenda abagena agaciro ndetse na agoronome w'umurenge utari bugira uruhande na rumwe abari bubogamireho. Gusa hari bamwe mu baturage batabishira amakenga, kuko nk'iyo babajije niba nta buyobozi bwari buhari bw'imyaka yabo yagenerwaga agaciro, akenshi bavugira mu migani baterura, ariko bashaka kugaragaza yuko bishoboka ko abo bo mu bwishingizi baba babiziranyeho na goronome. Mu mwaka w'ibihumbi 2020 ubwo ibiza byaterwaga n'imvura y'itumba byangizaga imyaka mu buryo bukomeye, abahinzi b'umuceri bakorera mu gishanga cya Rugera migozi cyo mu karere ka Muhanga bahombye hegitari zirenga 6 nk'uko babyibwiriye Radio Disi na TV10, ariko ngo mu buryo butangaje umwishingizi yabahaye amafaranga 60,000 nk'ingurane y'ibyangiritse, akaba yaragombaga gusaranganywa muri koperative y'abahinzi barenga 200. Sindiheba Yusufu, TV10.